Nagize igitekerezo cyo kubasangiza ikiganiro kigendanye n'ubu buzima tubamo, ibyo tubona, tureba, duhora twumva, ariko benshi ugasanga tutabyumva se cyangwa tubibone kimwe bitewe n'ubumenyi butandukanye tubifiteho. Ku buryo iyo ubibona bishobora kugutera kwibaza impamvu biri uko nguko ubibona, noneho wabona byabaye ukaba ushobora kwibwira ko ishyano ryacitse umurizo, ariko mu by'ukuri uramutse umenya uko byatangiye, aho byahereye mu mizi y'ikibazo, ku buryo ushobora kubona ko ari ibintu bisanzwe, ahubwo yenda biba byarabaye mu gihe gitunguranye abantu bagafatwa mpiri batiteguye. Ibyo rero nta bindi tuganiraho ni ibigendanye n'ubucakara, ubukoroni bw'imyumvire. Ikiganiro akaba ari nayo mpamvu umutwe wacyo nawise umushinga wirindagiza bitekerezo ku Banyafurika. Ubu buryo ibitekerezo byarindagijwe bikava ku murongo. Hagati aho ngaho ariko, mbere y'uko tubijyaho, ubwo abigisha baheruka aha bavugaga ku bintu bigendanye n'ubuporoso, ibyo nabyo ndagira ngo ngire icyo mbivugaho, kuko nabyo biradufasha kwinjira neza mu kiganiro, kuko nabyo biri mu birindagiza ibitekerezo by'Abanyafurika benshi. Ubundi ubuporoso ni ukororoka cyangwa se ukwaguka k'ubugaturika. Kuvuga ko umuporoso atemera umugaturika bisa nko kuvuga ngo ntiwemera ubuyobozi, ubutegetsi runaka, ariko noneho warangiza ukemera kuyoborwa n'itegeko nshinga bagutoreye cyangwa se bagushyiriyeho. Buri itegeko nshinga ni ihame cyangwa se ni amahame agenga ubuzima bw'abenegihugu. Bibiliya rero nayo nicyo gitabo cy'amahame n'amabwiriza agenga ubuzima bw'abanyamadini. Ubwo mu bundi busobanuro, Bibiliya ni igitabo cy'itegeko nshinga ku bayemera. Niyo mpamvu hari aho bayirahiriraho. Muri Amerika ugiye kwima ingoma ayirahiriraho. Mu bihugu by'Abarabu bo ntibanabihisha, Korowani irabanza ibindi bigakurikira, kandi buriya Korowani ni murumuna wa Bibiliya bavinda imwe hafi cyane. Noneho kuvuga ngo wemera Bibiliya ariko ntiwemere nyirayo bisa nko gutera ukanabyina injyana ariko utazi nyirayo n'aho ayicurangira, cyangwa se kuba uri mu modoka ariko ukaba utazi uyiyoboye n'icyerekezo iganamo. Buriya abaporoso bajyaga kuvuga ko bakoze amavugurura iyo baza kuba barahanze ibitabo by'inyigisho zihabanye n'ibyabo bita ko biyomoyeho, ahubwo icyo bakoze bafashe izo nyigisho bazisiga ibirungo baraziryoshya ubundi bakomereza mu njyana yazo. Buriya Martin Luther King w'icyo yakoze ni ukubona ko umushinga wunguka ahandi, akabona ko aramutse agiye kuwutangiza iwabo ushobora kubazanira inyungu, nk'uko dufite Abanyafurika bari batuye ku migabane inyuranye y'isi bakitegereza uko ibintu bikorwa bakajya kubitangiza iwabo bigatangira bikababyarira inyungu. Ngo none se wo bikura hehe ko Bibiliya ari ingaturika, kandi twebwe tuzi yuko Bibiliya ari ijambo ry'Imana? Ubwo hari ababyibaza gutyo, ariko icyo bazi neza kandi bemera ni uko ngo Bibiliya yifitemo ibyiza bishobora kwifashishwa mu gukiza ubuzima bw'abantu. Ariko nanone ku rundi ruhande, Bibiliya
kaba yifitemo nibibi byagiye byifashishwa na benshi mu guhitana ubuzima bw'abantu kuko nabo bemera ko hari abantu bo mu bice binyuranye by'isi bagiye bakora ubwicanyi ndetse ndenga kamere bakagira imwe mu mirongo ya Bibiliya bifashishaga yahamyaga ikemeza ko abo bantu bagiye gukuraho badakwiye kubaho kw'Imana yabakuyeho amaboko ibyo bakabivuga ndetse bakanabikora bifashishije Bibiliya ninahe wacu mu Rwanda byarahabaye ubwo batabizi bagakwiye kuba barabimenye kandi buri ijambo riva mu myumvire mvuga uko numva nawe uvuga uko byumva ubwo nukuvuga ko Bibiliya uretse no kuba ari ijambo ry'Imana ahubwo ubwo Bibiliya ari imyumvire y'Imana kuba byemera gutyo ariko imyumvire y'Imana ibonekamo ibyiza byarengera ubuzima bw'abantu ariko nanone iyo myumvire y'Imana ikongera ikabonekamo n'ibibi byarimbura ubuzima bw'abantu kandi tukavuga tukemera ko Imana yera ikiranuka ari umuziranenge none ni gute Imana yera izirikyasha kuri urwo rwego nayo ishobora kwigiramo uruvangitirane rw'imyumvire mibi n'imyiza nk'abantu ese koko iyo ni imyumvire y'Imana cyangwa ahubwo ni imyumvire yubatswemo umuntu bayibatiza izina Imana noneho abantu baramya bazi ko bari kuramya Imana ariko mu by'ukuri bari kuramya umuntu mugenzi wabo ibi bitangije nka introduction kugira ngo abantu bibaze kuko ibyo nabyo biri mu byarindagije ibitekerezo by'Abanyafurika benshi cyane. Yego. Urakoze cyane rwose kuri icyo kintu kuko n'ikintu abantu bakwiriye kwibazaho n'ikintu abantu bakwiriye gutekereza umugandu ukabona ni ibintu biretirirwa ko ari iby'Imana ariko ukabona harimo ibintu bifite ikibazo biteje ikibazo ukareba rero ese iyo mana ifite izo mpuzombi ikibazo ni cyayo nyirizina cyangwa yerikanira buri cyarimwe rimwe ikakubwira ko ngira ngo hari aho bakubwira ngo ni bati Imana some people na hano hamwe n'umugida bavuga ko ari Alpha na Omega urumva ngo imenyera iherezo mu itangiriro urumva ariko ugasanga ho mu itangiriro bicengira ngo niba ari nka 11 ngo Imana ngo yaricujije cyatumye mu muntu Imana yicuza cyatumye mu muntu iravuga iti umwuka wanjye ntabwo azahora ruhanya n'umwana w'umuntu ugasanga ukibaza iyo mana imenyere herezo mu itangiriro yarangiza ngo ikageraho yicuza ku muntu yacumuye Imana ni Imana ikwiriye kwibazwaho cyane rero urakoze cyane nkuko rero wari ubibabwiye umutwe w'inyigisho y'uyu munsi nkuko wari ubivuze uti ni umushinga w'irindagiza bitekerezo ku banyafurika iyo titre ubwayo ihishe byinshi ngira ngo abo tumaranye igihe twiga bazi ibiganiro twagiye tugirana kandi bazi umurongo wabyo so uyu munsi rero watekereje ko udusangiza bimwe mu bikorwa cyangwa se mu byakozwe ndetse n'ibigikomeje gukorwa muri uko gukomeza kurindagiza ibitekerezo by'Abanyafurika kuko usanga Abanyafurika turi abantu tumeze nk'abantu twashyizwe muri comfort y'imitekerereze ku buryo ubona ko hari urwego tutarenga hari abantu batuzanira ibintu bakatubwira bati ibi bintu ntimukabi akaguha umurongo w'uko ukwiriye gutekereza kandi nk'uko twabyize ubushize gutekereza ni uburenganzira kamere umuntu yifitemo iyo umuntu akubuza ubwo burenganzira uwo muntu aba kwica kandi ukubuza gutekereza burya bagira ngo agutekerereze mu nyungu ze ibyo byagiye bigaragara kenshi rero twagira ngo tuguhe umwanya urambure icyo kiganiro turakomeza dusangire ibitekerezo murakoze rwose nsaba abaduteze amatwi muhuguke tugiye kureba ibintu bikomeye bidakomeye kurenza ibyo mwahuye nabyo
ariko nibwira ko biri budusabe gutekereza ku buryo umuntu uhuze ntago turi bubashe kugendana. Ubundi mbere yuko ibitekerezo birindagira, ubundi mbere na mbere bwo bikwiye kuba bimeze bite? Ubusanzwe bavuga ko ubwonko bw'umuntu bwahuye n'umucyo cyase bumurikiwe iyo butekereza neza. Ubwo bivuze ko gutekereza ari byo bituzanira cyase biduhesha umucyo mu bwonko. Iyo bavuze ngo runaka korera mu mucyo, si uko abakora ku manywa gusa ngo mu ijoro bamubure, ahubwo ni uko imikorere ye ibigaragaramo gutekereza byimbitse. Nanone kandi bakavuga ko ubwonko bw'umuntu bwijimye iyo budatekereza neza. Ubwo bisobanuye ko kudatekereza nabyo ari byo biduteza umwijima mu bwonko. Nanone iyo bavuze ngo runaka ari mu icuraburindi, si uko ababoneka mu gicuku gusa ngo amanywa nagera bamubure, ahubwo nuko imyumvire, imvugo n'ingiro bye bitaba biboneka mu bwenge. Kandi ushaka kuzana umucyo mu bwonko bwawe ahora gushishikariza gutekereza, naho ushaka kuhateza umwijima nawe agahora kubuza gutekereza. Ingero zirahari. Iby'Imana ntibigendanwa mu bwenge, hari ibyo yahishe abahanga n'abanyabwenge ibisobanurira abaswa. Izo ngero zose ni ziba zigamije gusinziriza ibitekerezo, kubigagaza bigahinduka ubutita, ntibinyeganyege bikaguma hamwe. Kugagaza ibitekerezo cyase kubihindura ubutita ni ukubibuza gucukumbura, kubirinda kumenya, ugatuma nta hantu bishobora guhurira n'ubushakashatsi. Buriya ubwonko butekereza neza uko bikwiriye bugereranywa na appareil electronique irimo umuriro. Buriya appareil electronique uhereye kuri izi telefone na za mashine ikora cyangwa se yabasha gutanga umumaro kuri nyirayo igihe irimo umuriro. Ariko igihe itarimo umuriro nta kibikumariye, wayigendana nk'igikinisho, kandi ntibivuze ko buri gihe iba yarapfuye. Ishobora no kuba ari nzima ariko kubera ko nta muriro uyirimo, iyo appareil ukayigendana nk'igikinisho. Ubwonko rero nabwo bugira ubuzima iyo butekereza neza. Noneho mu bwonko hamara kuboneka ubuzima binyuze mu gutekereza neza, hakaboneka umusaruro mu mibereho, imikorere n'imigenzereze yawe n'abagenzi bawe. Ariko nanone nawe iyo udashaka gukoresha ubwonko bwawe umumaro wabwo bwagenewe ari wo gutekereza, ntibisobanuye ko buba bwarapfuye. Buba ari buzima ariko kuko udashaka kubukoresha icyo bwagenewe, ukabugendana nk'imburamumaro nk'uko wa muntu agenda na appareil electronique nk'igikinisho kaya yagakwiriye kubimugirira umumaro. Gutekereza mu bwonko rero ni nk'umuriro muri appareil electronique. Reka mbahe urugero rw'uburyo iyo ubwonko budatekereza neza buba businziriye. Uzajye ku buriri, mu buriri uryamye utekereze. Si ngombwa yuko ubunatekereza ibibabaje gusa, ushobora no kuba uri muri inspiration utekereza ibifite umumaro. Ariko iyo uri gutekereza ntabwo ushobora gusinzira. Ariko iyo uretse gutekereza ukajya muri mudu yo guhekera, ubwonko buhita businzira. Bwamara gusinzira amaso nayo agahita asinzira. Urugero rw'isereri. Isereri ikunda gutura abantu hasi. Ubundi bavuga ko nta muntu isereri igitura hasi igihe areba ibintu akabyitegereza neza, muganira
ntago ashobora guhirima buriya rero ikisereri ikora n'ukuniga cyase kuburizamo yambaraga itekereza noneho yambaraga itekereza kuko ari yizana umucyo mu bwonko kandi ikaba yamaze kuhimurwa n'ukuvuga ngo ubwonko bwari mu mucyo buba bwatejwemo umwijima ariho ujya kubona ukabona igihu cy'umukara mu maso wongera kugarura ubwenge wisanga hasi kiriya gihu mbere yuko kiza mu maso kiba cyabanje mu bwonko buryo kuko gutekereza niho hava ubuzima nibyo bituma uhagaze nibyo bituma tuvuga uko tuvuga ubu haramutse hahungabanye gatoya byahinduka ibindi bindi uyu mushinga rero wirindagiza bitekerezo mbere yuko ujya kubana wabanje buriya no kugeragerezwa ku matungo cyane harimo imbwa harimo ifarasi urabona izi mbwa zibarizwa mu kitwa K9 Brigade zisaka ibisasu zisaka ibiyobyabwenge buriya uzitegereje uko zikora wowe ushobora kwibwira ko zitekereza ariko ikiri ukuri n'imbwa cyangwa situngo riba ryaratojwe kumva no kumvira ubushake bwa shebuja noneho binyuze mu kumenya kumva icyo shebuja ashaka wowe ukaba wakwibwira ko ritekereza urugero niba buriya igisatsi ibiyobyabwenge se cyangwa igisasu n'ubushake bwa nyirayo buba bufashe ikiyobyabwenge se cyaye igisasu ariko binyuze muri yo kuko icyerekana ko ibiri mu bushake bwa shebuja itari mu bushake bwayo nuko imbwa idakora ibisasu ikindi ibyo bisasu bigiye gutegura si imbwa ngenzi zayo ziba zarabiteze icyo ni igihamya kikwereka ko itabiri mu bushake bwayo ahubwo ibiri mu bushake bwo kumva no kumvira ubushake bw'uyitunze ni ukuvuga iba yakuwemo umwimerere wayo niba bavuga ubwa bwayo ubwa bwayo yashyizwe mu mwimerere wa shebuja niba arya buriya ni shebuja si n'uwo umuntu mu buryo bwuzuye ahubwo ubwo n'uwo kubimvange ku buryo kubikora ntabwo biri mu mwimerere wayo ntibiri no mu nyungu zayo biri mu nyungu z'umuntu ibyo bikaba byarakozwe no ku bantu yego niho ngeze buriya nanone iyo abakoloni badutoje kumva kuvuga no gukora uko babyifuza tukabyemera tuba twemeye no guhinduka umuyoboro w'ibyifuzo byabo bisobanuye ko aribo baba bagiye kuvuga no gukora ariko binyuze byase bikorewe muri twe kuko tuba turi bubeho si biba biva mu bushake bw'ibitekerezo byacu ahubwo tuba tugiye kubaho biturutse mu bushake bw'ibitekerezo byabo bivuze ko ari ubushake bw'ibitekerezo byabo buba bugiye gusohorera muri twebwe mu bundi busobanuro baba bagiye kudukoreramo kandi ubundi twagakwiye kuba tuvuga ndetse tukanakora uko tubyumva uko tubisobanukiye ariko iyo badutegetse gukora no kuvuga uko babishaka baba tugabyeho igitero baba teje umwijima mu bwonko bwacu noneho ubushake bw'ibitekerezo byacu bukamirwa cyase bukaburizwamo imbere y'ubushobozi bw'imitekerereze yabo kandi ubushake bw'ibitekerezo byacu nibwo twebwe iyo twabutaye rero tuba twitakaje iyo twitakaje ntituba turiho tuba twarapfuye duhagaze kuko icyaturindaga icyaduhaga ubuzima bwo kuba hari bwo bwa bushobozi bw'ibitekerezo tuba twarakinyaze icyo gihe ntituba turiho kubw'amahitamo yacu ahubwo tubaho kubw'amahitamo n'impuhwe byabo ikikwemeza ko tubaho kubw'amahitamo n'impuhwe byabo ni uko nta bushake bw'ibitekerezo byacu buba bukiturangwamo ahubwo ari ubushake bw'ibitekerezo byabo busigara budufatira ibyemezo kandi ibyo bashatse ko tuba byo tukabiba
icyo gihe rero haba habayeho icyo bita gusindisha ubwonko isindwe reka dufate urugero no kwisindwe ry'inzoga risanzwe buri ikisindwe rikora ni ukugoryamisha ubwonko ibitekerezo bigahinduka ubutita ikikwemeza ko biba byarahindutse ubutita nuko hari ibiba byaguteraga isoni ugasigara ubona ntacyo bitwaye bisobanuye ko mbere yo gufatwa n'isindwe ibitekerezo biba bikora cyane bikabasha kubona ikihisha inyuma y'iby'amaso ari kurora ariko noneho wamaze gufatwa n'isindwe amaso abasigaye akanuye gusa ibitekerezo nta gushungura no comment kuko biri mu buti kae buri impano cyase umunani uruta indi Imana yaduhaye n'ubushobozi bw'ibitekerezo tubigereranye n'umubyeyi ufite umwana mu buzima busanzwe noneho umwana wakaba agiye kujya ku rugendo umubyeyi akamuha impamba akamubwira ati mwana wanjye akiriye impamba izakubesheho mu rugendo ugiyemo no mu bikorwa byose uzarukoreramo noneho wa mwana yaba agitangira urugendo impamba yahawe n'umubyeyi akayijugunya iyo atishwe n'inzara abaho n'abasabiriza muri urwo rugendo natwe rero impamba isumba izindi zose Imana yaduhaye muri uru rugendo rw'ubuzima turimo no mu bikorwa byose tuzarukorera n'ubushobozi bwo gutekereza harya ubwo iyo urya cyangwa ukanywa ibiri ku rwego ruhungabanya ubushobozi bwo guteke uba werekeza urumva utabaye nka wa mwana wajugunya impamba yahawe n'umubyeyi kandi ariyo yari buzamurengere mu rugendo agiyemo igihe rero twemeye kuba ibitebo burya twemera no kuyora igihe wemeye ibije byose ukamira nk'uko umukuru w'igihugu aheruka kubivuga mu minsi ishize niba n'inka irishirobanura idasakuma ibyibonye byose noneho wowe nk'umuntu ibyubonye byose bakubwira ngo Imana iravuze ukikiriza ubikubwira ntago Imana ivuga ntiyarahari ikindi ntago ari umuvugizi wayo byose uwo ukamira mu gihe nk'itamira ibyibonye byose ariko noneho we nk'umuntu uramira ibibonetse ngo nuko ngo bavuze yahabibije mu izina ry'Imana yabibije mu izina ry'ubumenyi yabije mu izina ry'isirimu kadore kubusirimu muri iyi minsi bugiye kuzaca ibintu ni ngombwa ko tubanza gushungura ibintu byose duhabwa atari ugupfa komera